umuvugizi w'amatorero ya Pentecote. Muramuzi? Ufite amatsiko? Ndagira ngo haguruke aze hano imbere. Yitwa Reverend Pastori Usabwimana Samuel. Wenda barabibabwiye akaba akorana n'abandi batandatu, ariko uyu munsi dufite babiri, nawe wa gatatu, ubu hari abandi batatu nyine batabonetse bagize biro nyobozi ya ADEPR. Bagira rero ngo turambuye ibiganza tumwakire, hanyuma noneho nawe atwereka abandi bazanye. Tumwakire mu izina rya nde? Haleluya. Yesu ashimwe. Anja iritero rirakuze. Bironyobozi igizwe n'abangahe? Rekada. Batanu. Batandatu. Batandatu. Tuvuze batandatu. Umwungirije wa mbere, umwungirije wa kabiri, umunyamabanga mukuru, umubitsi wa mbere n'umubitsi wa kabiri. Muzabyibagirwa? Hanyuma se muzi ko igira n'inama y'ubutegetsi ADEPR. Bajya babaganiriza amabwiriza, abashumba bajya baganiriza abakristo amabwiriza. Tugira inteko rusange, inama nkuru irimo abashumba bose b'amatorero yemewe cyangwa afite ubwigenge, wongeyeho inama y'ubutegetsi, ukongeraho biro nyobozi, kongeraho abakozi b'amashami bayobora amashami makuru 4, ukongeraho intumwa z'abagore 12 n'intumwa z'urubyiruko 12. Abo ngabo bakagira inteko rusange. Hanyuma rero inama y'ubutegetsi yo igizwe na biro nyobozi batandatu, ikagirwa n'abashumba b'indembo 12, dufite indembo 12, kongeraho akanama ngishwanama kagizwe n'abatanu. Mu nama y'ubutegetsi rero harimo n'umushumba wanyu w'ururembo. Muramuzi nawe? Muramuzi? Bamushuje harya? Ari mu nama y'ubutegetsi. Hanyuma biro nyobozi ni batandatu nkuko nababwiye. Ubu turi kumwe n'abandi babiri, nanjye wa gatatu. Turi kumwe n'umunyamabanga mukuru w'umuryango wacu, akaba yitwa Pasiteri Kajabika Amoni. Abasuhuza. Haleluya. Yesu ashimwe. Tukaba tufite n'umubitsi wa mbere, uwo bita Trezoriye wa mbere, ko utageze gutangara bamwe. Ndahaguruka zazuze. Uraho neza. Yesu ashimwe. None se ko bamwe munabonye batangara haguruka, abashatse kuvuga iki? Arabikwiriye se? Ararara. Arabikwiriye, ayacunga neza, ariko umutekereze ko yibanzirizaho. Mutekereze ko yibanzirizaho, ayacunga neza, ntimugire impungenge. N'ayanyavu inaha ngaha 12 na rya rindi ryo gushyigikira ya fakultate yacu ya teoloji n'ay'inyubako, acunga neza rwose. Turabaramukije amahoro y'Imana. Amahoro cyane. Ndi umuyobozi w'ishengero ry'Imugera rivuka muri Marambya mu Kayanza. Hanyuma nkaba nitwa Kimayi Juvenal batazira Diedon. Aba nabo n'abarongozi b'ishengero ryo mu Gashikanwa rivuka mu Gashikanwa. Uwaha n'umupastori arongoye ishengero ryo mu Yandaro ububwiriza.
mwakira abashyitsi turambuye ibiganza. 1 2 3. Bene data n'Imana ibahe umugisha hamwe natwe. Muraho. Hamwe natwe kandi turabishimiye. Amen. Turagushimiye mwana w'Imana, turagushimiye iri shengero ryose riri imbere yawe. Turagushimiye mwana w'Imana ko waritumiye, wabahamagaye bavuye hirya no hino, baza hano hantu wateguye, hano hantu washimye ukahashira inkuru y'Imana, kugira ngo abantu bose bazohatumbera bananiwe baremerewe baronka amahoro. Mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana, nubihererwe icubahiro. None ishengero ryawe mwana w'Imana, shengero wakoye amaraso y'igiciro kinini, uri ku musaraba ubambwe mwana w'Imana, baragushikaniye amashikanwa mu izina rya Yesu mwana w'Imana. Turayasengeye aya mashikanwa nuyahezagire abayatanze bose mu izina rya Yesu umwana w'Imana, nubahezagire aya mashikanwa. Ibikorwa zokora urabihezagira bitere bisha imbere mu izina rya Yesu. Turasabye mwana w'Imana abatanze bose nkuko wabidusezeraniye, nubahezagire aho bakuye hose, haba mu ndimo mu izina rya Yesu. Nubagirire neza, nubahezagire abakozi ba leta, nubahezagire abakoze bose, nubahezagire mwana w'Imana. Urakoze kuvyemeye kandi kubikoze mu izina rya Yesu mukiza wacu. Amen. Amen. Kandi guhezagire nawe. Sino muramuzi neza, mumuzi mute? Mumuzi neza. Tereziya muramuzi, yasuye imidugudu hafi yose. Warisuye Tereziya? Ishobojwe narayisuye yabundi. Oya yose igize iri torero warayisuye? Yego yarayisuye. Murabaza ariko siniwe wakwiye kuba umupasitoro, umushumba? Murabinyemereye? Ibiganza birihe? Ababihakana barihe? Ibiganza by'ababihakana ntabo. Imana ishimwe cyane. Simeho ab'umukuru w'itorero hari amasezerano yagiranye n'Imana binyuze muri ADP, aranayasinyira ab'umukuru w'itorero. N'uyu munsi kandi niyo asubiramo, ariko noneho avuga ngo ngiye kwakira inshingano yo kuba umushumba w'iri torero. Ni inshingano zegeranye zisa, ariko hari akarenzeho, kuko kuba umukuru w'itorero nawe ashinga umukumbi, akawuragira, akawuhira, akawurinda n'ibindi nk'ibyo. Ariko umushumba we aba n'umukuru w'abandi bapasitoro bagize iryo torero, abakuru b'itorero, akaba umuyobozi wabo. Ni inshingano rero yigiye hejuru. Nanone ubwo nanone uyu munsi hari icyo agiye gukora. Tereziya wa munsi Simo yakira ubukuru bw'itorero, hari icyo twakubajije. Uzamushyigikira, uri kumwe nawe, urumva umuhamagara ari uwanyu mwembi. Ntabwo uzamuca intege, ntabwo uzamusitaza, uzamusengera, uzamukomeza. Kandi cyane cyane uzaba icyitegererezo cyiza cy'abandi bagore b'abarokore b'iri torero, ukaba icyitegererezo cyiza mu myambarire, mu migendere. ndacyabikomeje. Imana iguha umugisha. Ugiye kwicara kandi gatoya. Nawe Pastor Simeho hari byinshi wemeye, ndacyabyibuka, warabyemeye
ko uzaba umwungeri mwiza, uzaragira uyu mukumbi neza, utazawusiga kubera ingorane zibonetse izo arizo zose, akaga kabonetse kose, kuzahagarara ukaba umugabo nyamugabo. Warabitwemereye. Ariko muri 94 hari bamwe batsinzwe, ndabyabibuka, turacyabyibuka. Ariko hari ikintu twatangiye cyitwa Rwanda mu mateka mashya. Twagiye kuri stade i Muhanga, Gitarama, abapasitoro b'amatorero menshi ndetse n'abapadiri bamwe bari baje tusaba imbabazi, tuti Mana tubabarire, Mana tubabarire. Cyagiye twaratsinzwe, intama ziduhungiraho, turazihakana, turazirukana, ariko ntibizongere kubaho mu izina rya Yesu. Tugiye kuguha inshingano. Hari abagira ngo nukuza gushaka ibyubahiro mu itorero ngo abite ba pasitoro, ariko nukuza kuba umwungeri w'intama. Yesu aravuga ngo umwungeri w'intama amenya intama aragiye, nazo zikagira zite, zikamumenya, azihamagara mu mazina yazo, nazo zikumva ijwi rye zikarimenya, ngo zikamukurikira, agenda zikamukurikira, zikanga kumuva inyuma. Ngo ariko undi zitazi, undi ngo ntabwo zishobora kumukurikira, ziramuhunga. Kubera ko umwungeri mwiza adakorera ibihembo. Abakorera ibihembo babita abacanshuro. Umwungeri mwiza azanwa n'umuhamagaro, akumva yarahamagawe n'Imana, ndetse akaza bati nubwo n'amafaranga yabura n'amatura akabura, sinzabura kuragira umukumbi w'Imana Imana ihamagariye kuragira. Yaboneka kandi n'ubundi ngo umukozi atungwa n'izaragiye, nazo zikagutunga. Kandi barabikunda abakristo. Iyo uri umukozi nyamukozi, ubitangira, ubakunda, ubasura, uwarwaye ukamugeraho, ukamuhumuriza, ukamukomeza, aba bantu bose bari imbere yawe bazagukurikira, bazagukunda, bazaguhingira, bazagutungisha, ariko baragire neza, kuko intama zacu ni nziza cyane. Abakristo bakunda abapasitoro babo cyane cyane, ibyo ndabizi kandi aho ngeze hose njya mbibona. Ariko kandi ukabitaho bakabona ko uri umupasiteri koko. Inshingano ebyiri cyane ngiye kukubwira none ngaha, ebyiri gusa. Ni inshingano iri muri Ezekiel 33, kandi urahasoma, ariko kugeza ku murongo w'9 ugeze wenda ku wa 6. Ezekiel 33 umurongo wa 1 ugeze ku wa 6. Umurimo w'umurinzi wo kuburira abantu. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti, mwana w'umuntu, uvugane n'abo ubwoko bwawe, ubabwira uti, nintera igihugu inkota, ninteza igihugu inkota, abantu bo mu gihugu bakishakamo umuntu ngo bamugire umurinzi, nabona inkota ije iteye igihugu, akavuza impanda ngo aburire abantu, maze uzumva ijwi ry'impanda wese ntiyite ku mbuzi, inkota yaza ikamurimbura, amaraso ye aba ari wazabazwa. Yumvise ijwi ry'impanda ariko ntiyita ku mbuzi, amaraso ye aba ari wazabazwa, ariko iyo yumvira imbuzi aba yarakijije ubugingo bwe. Ariko umurinzi nabona inkota ije ntavuze impanda, rubanda ntiruburirwe, inkota niza ikagira umuntu irimbura wo muri bo, azaba arimburiwe mu bibi bye, ariko amaraso ye ntazabazwa uwo murinzi. Nuko rero mwana w'umuntu, nagushyiriyeho kuba umurinzi w'umuryango w'Isirayeli, nuko wumva ijambo riva mu kanwa kanjye, ubanyihanangirize. Nimbwira umunyabyaha nti, wa munyabyaha we, gupfa ko uzapfa, maze nawe ntugire icyo uvuga ngo icyo kuburira umunyabyaha ngo ave mu nzira ye, uwo munyabyaha azapfa azize ibyaha bye, ariko amaraso ye ni wowe nzayabaza. Ariko nuburira umunyabyaha ngo ahindukire ave mu nzira ye, nadahindukira ngo ave mu nzira ye, azapfa azize ibyaha bye, ariko weho uzaba ukijije ubugingo bwawe. Amen. Urakoze kugeze kwa 9. Ariko urabyumva neza,
icyo Imana yaguhamagariye kandi kiguhamagarira. Bwa mbere uri umurinzi w'ubwoko bw'Abanyarwanda. Ugomba kubwira Abanyarwanda ngo muhunge inkota, muhunge umujinya w'Uwiteka. Ni ukuvuga ngo nivugabutumwa. Ugiye kubwira abantu bave mu byaha, kuko abanyabyaha bazabona ingaruka zikomeye cyane. Ubu ngubu abantu bari gutinya kuvuga ubutumwa cyane, bakareba abantu bamwe ngo ntibababwira ubutumwa, ariko utumwe kuri bose, abakomeye, aboroheje, abakungu, abakene, abize, abaswa, bose ugenda ubabwire ngo nibahunge umujinya wenda gutera. Burira abantu, kuko nutababwira bakazapfira mu byaha byabo. Uwiteka aravuga ngo ahantu yagushyize, yaguteretse, nihagira abarimbuka bazize ibyaha byabo batarabwiwe, bataraburiwe, umurinzi wowe uzabazwa amaraso yabo. Ariko nubabwira bagashinga ijosi bakaga kwihana, igihe bazapfa bazize ibyaha byabo, Uwiteka ntacyo azakubaza, kuko uzaba waravuze bakanga kwihana. Iyo nshingano ni iya mbere, twe kwirambika, twe kuvuga ngo barumvise barabizi. Shyiraho umwete, ukoresha amakonseri, ufite amakorari meza, muhamagara abantu baze kumva, ubabwire ubutumwa, ubabwire icyo umwami abashakaho. Arashaka ko bihana bagahabwa ubugingo bw'iteka. Iyo nshingano uzayikomeza. Iya kabiri iri mu bacamanza ibice bibiri. Abacamanza ibice bibiri bayitubwiyeho gatoya, ariko ndagira ngo nyigarukeho ku byerekeye Yosuwa. Reka mpagusomere, ndasoma wa 6. Nuko Yosuwa arangije gusezera Abisirayeli baragenda, umuntu wese ajya muri gakondo ye kuyihindura. Yosuwa akiriho, Abisirayeli bakweraga Uwiteka, no mu gihe cyose cy'abakuru basigaye Yosuwa amaze gupfa, abo nibo bari bazi neza imirimo yose Uwiteka yakoreye Abisirayeli. Hanyuma rero uwa 8 bakuvuga ngo nuko Yosuwa arapfa. Ku wa 10 hanyuma ab'icyo gihe bose nabo barapfa, basanga basekuruza. Abo bakurikirwa nabi ikindi gihe, bakura batazi Imana, haba no kumva imirimo yakoreraga Abisirayeli. Nuko Abisirayeli bakora ibyangwa n'Uwiteka, bakwera Abayari, bimura Uwiteka Imana basekuruza yabakuye mu gihugu cya Egiputa, bakurikira izindi mana z'abanyamahanga babakikije, bakazipfukamira, barakaza Uwiteka. Nuko bimura Uwiteka bakwera Abayari na Shitaroti, maze umujinya w'Uwiteka ukongera Abisirayeli, abagabiza abanyazi kubanyaga, kandi abahana mu babisha babo babakikije, bituma batakibasha guhagarara imbere y'ababisha babo. Aho bajyaga hose Uwiteka batezaga ibyago nk'uko yababwiye, akabarahira, bariheba cyane. N'ayo magambo Yosuwa akiriho, na ba bakuru bamwe bavanye mu butayu bari bazi imirimo Uwiteka yakoreye Abisirayeli, ibitangaza byose. Babwiraga urubyiruko, bakabwira bakizwa, bati dore uko byagenze, dore uko Imana yacu yaturwaniriye, dore uko Imana yacu yatubwiye ngo nituyizera tukayikiranukira, tukayumvira muri byose, izaturwanirira, izaturinda, izaduha imigisha, nta byago, nta ntambara, nta gukuramo inda, nta birwara by'ibyorezo, byose bizaba byiza. Bakababwira bakabigisha, abandi bakabumvira, kuko bari bazi ko ari abakuru, bazi ibitangaza Imana yakoreye Abisirayeli. Bari ku gihe kigeze Yosuwa arapfa, n'abakuru barapfa, hakurikiraho abandi ab'ikindi gihe batigeze bamenya ibitangaza Imana yakoreye Abisirayeli. Babura babigisha, babura bababwira iby'Umwuka Wera, babura bababwira ibitangaza Imana ikorera itorero, ngo maze bareba hanze mu banyamahanga, maze basenga imana zabo barazikora. Pastor, tugusabe, abakristo bakeneye kumenya iby'Umwuka Wera bose, n'urubyiruko rukeneye kumenya iby'umubatizo w'Umwuka Wera, bakeneye kumenya impano z'Umwuka Wera, bakeneye kumenya ko bakwiye kubyifuza kandi ko bashobora kubibona, kubihabwa, kuko isezerano ni iryabo. Haguruka rero n'abandi bashumba, mubwire itorero ryongere rijye mu bubyutse, bashaka Umwuka Wera,
buzura umwuka wera, bahabwa impano z'umwuka wera, ibitangaza bikoreke, basengera abarwayi babarambitseho ibiganza mu izina rya Yesu, abarwayi bakire, maze abanyamahanga baze kureba ibyabaye mu itorero. Ngo warwaye sida wari wananiranye, imiti yamunaniye, none yaje mu itorero rya Pentekote, bamusengeye mu izina rya Yesu, none yatashye ashima Imana. Icyo turabishaka. Bwira itorero ibitangaza Imana ikora, bwira iri torero iby'amasezerano twumvise, bamenye amasezerano Imana itorero, imbaraga, ubutware, ubushobozi babimenye, ngo mu izina rya Yesu byose birashoboka. Haba bambwiye ngo Yakobo atwandikira ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye, ngo Eliya yari umuntu umeze nkatwe, ngo igihe kimwe arasenga ngo sinshaka ko imvura igwa mu gihugu cya Ahabu wavanye abantu ku Uwiteka, ndashaka ko imvura ihagarara. Arayigarika mu izina ry'Uwiteka Imana ye, imvura ibara imyaka 3 n'amezi 6 itagwa. Ngo arashaka ko Abisirayeli babona imitsima, bakabona ibyago byaje, bakibuka amasezerano Imana yabahaye. Nimunyumvira nzabaha umugisha, nimungomera imivumo izaza, inzige, izuba rizaza ryake, imyaka ishe. Icyo gihe rero nimuhindukira nzabumva ndi mu ijuru, ngaruke mbababarire. Eliya rero ahagarika imvura, nicyo yashakaga. Ahari Abisirayeli nibabura agatsima barabati twakosheje Uwiteka, twasenze byabayari, reka tugarukire Uwiteka tumusaba imbabazi. Ariko ngo imyaka 3 n'igice bishaba bataragaruka, ngo biramubabaza, yongera asaba Imana ati mbigenze nte. Uwiteka ati nguhaye ijambo, genda usubire kwa Ahabu ugira icyo umubwira. Aragendera gushaka Ahabu. Ahamya ko Eliya yaje, ngo azayirukana, ngo shawe Eliya we ni wowe sha uraje n'akaga wateje Abisirayeli. Undi ati sijye, ni wowe n'inzu ya so. Mwakuye abantu ku Uwiteka, mukabateza ibyago, mukabateza izuba, mukabimisha imvura y'umugisha. Ahubwo mpamagarira Abisirayeli bose ku musozi Karumeli duhure, n'abatambyi bose babayari n'abashera bose bazanye. Icyavuga kwese murakizi, imvura iraboneka. Kubera iki? Ibitangaza Imana yamukoresheje, kubera kwizika ku Uwiteka Imana ye. Pastor, bwira abantu ibitangaza Imana ikora, ubabwire ko bishoboka ku mukiranutsi wasenze agasengana umwete, yuko Imana izamukoresha ibitangaza. Mugahindura aka karere, mugahindura umurenge, mugahindura utugari, mugahindura imidugudu, ikaba imigisha, amasoko y'imigisha agatoboka, kubera ko abakiranutsi bizeye Umwami Yesu bagasenga Imana. Uzabikora? Uzabikora. Fata agapapuro kubaza bya bibazo byenda, Imana izabigufashemo. Ikibazo cya mbere, mwene data Nyirimanzi Simeo, imbere y'Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera, n'itorero ry'abera b'Imana, ndakubaza aya magambo. Ikibazo cya mbere, uribwira by'ukuri ko wahamagariwe uyu murimo wo kuvuga ubutumwa no gukora uyu murimo w'Imana wo kuragira umukumbi uwugaburira ukuyakuye uko Umwami Yesu ashaka, kandi ukurikiza gahunda y'itorero rya Pentekote, imyizerere yaryo, amabwiriza yaryo, kandi wubaha abo usanze muri uyu murimo bakubanjirije, wubaha n'itorero rya Kristo? Ndemera ko Yesu yampamagaye kandi ko azanshoboza buri gihe gukurikiza iyo gahunda nkayigisha n'abandi. Nsezeranye kumvira itorero rya Kristo no kugirwa inama kugira ngo mbashe kuzarangiza neza iyi nshingano. Ikibazo cya kabiri, uremera ko ibyanditswe byera birimo inyigisho zose zikwiriye kwemerwa n'abantu bose bakeneye agakiza kadashira kaza no kwizera Yesu Kristo, kandi ko nta yindi nzira iriho umuntu ashobora kunyura ngo akabone, ndetse ko uyirengagije adashobora gukizwa? Mbega ugamije kwigisha abo ugiye kuragizwa wewe umunsi wa none ukurikije ibyanditswe byera, kandi kutazigera wigisha ikintu cyose kitari mu byanditswe byera, habe no kugitangamo ubuhamya kugeza ashobora kuzanira ucyumvise agakiza? Byemeye ntyo, mbigambiriye ntyo, ubuntu bw'Imana buzamfasha kubisohoza. Ikibazo cya gatatu, mbese uzashishikarira kwigisha inyigisho za Kristo n'impuguro nziza
ubatiza abantu rwose bihannye bamaze gukizwa, udaharanira kurwanira icyubahiro, unyurwa n'umwanya itorero rigushyizemo atari ukurwanira icyubahiro udahawe, kandi ibyo ukabikora ukurikije ibyo Kristo yategetse. Nzabikora kandi sinzarwanira icyubahiro, ahubwo buri gihe nzaharanira kuba icyitegererezo cyiza cy'abo ngiye gushingwa uyu munsi, kandi umwami azamfasha kubisohoza. Ikibazo cya kane, uzitegura igihe cyose kwamagana no gucyaha inyigisho zose z'inzaduka n'iz'ibinyoma zinyuranije n'ijambo ry'Imana mu gihe cy'urushyano n'igihe cy'impeshyi, ari nijoro cyangwa ku manywa. Witeguye kwimuka no kujya aho woherejwe kubera uyu murimo. Witeguye buri gihe cyose guhanura no guhugura abarwayi n'abazima mwiherereye cyangwa se mu iteraniro mu gihe cyose muzabona ko ari ngombwa. Nzabikora buri gihe, haba ku manywa cyangwa nijoro, haba mu mvura cyangwa ku zuba, igihe gishobotse n'igihe kidashobotse, kandi Imana izabishoboza muri byose. Ikibazo cya gatanu, ntabwo uzigera ugambanira itorero rya Kristo cyangwa uryihakane, haba mu magambo uvuga cyangwa mu myifatire. Ntuzahanuye umukumbi ukuri imbere ngo barebe kubera ubukene cyangwa kabonetse ako ariko kose. Wiyemeje gukorera Imana utagamije igihembo, inyungu n'ibindi bya hano mu isi. Uzabarana n'umukumbi utawusize ngo ujye guca inshuro ahandi. Mbega uzahagarara ube umugabo nyamugabo uvuga ukuri. Nzemereye imbere y'Imana n'imbere yanyu ko ntazigera ngambanira itorero. Nzabarana n'umukumbi, nzawuragira ngamije inyungu iyo ari yo yose cyangwa igihembo. Ntagamije inyungu iyo ari yo yose cyangwa igihembo. Urakoze. Ikibazo cya gatandatu, uzagira umwete wo gusenga no kwiyiriza ubusa usoma ijambo ry'Imana kugira ngo nyir'ibisarurwa agusobanurire ibyanditswe byera ngo ubone ibyo kurya bikwiriye byo kugaburira umukumbi. Nzashishikarira kubikora buri gihe uko Yesu anshoboje. Ikibazo cya karindwi, uzarinda neza umuriro w'umwuka wera ngo uhore waka utazima mu itorero ry'Imana. Uzaharanira ko impano z'umwuka zikora mu itorero ugiye kubera umuyobozi. Uzirinda buri gihe cyose gukora ikintu cyazimya umwuka mu itorero cyangwa cyabuza impano z'umwuka gukora. Niyemeje kubikora no kuzajya ndinda uwo muriro mu itorero ry'Imana, kandi ntabwo nzabuza umuntu gukoresha impano y'umwuka yahawe. Umwami Yesu azanshoboza. Ikibazo cya munani, uzagira umwete wo kwera mu ngeso zawe ubwawe byose ngo ube icyitegererezo cyiza ku mukumbi wa Kristo. Nzashishikarira cyane kubikora. Umwami Yesu azanshoboza buri gihe. Ikibazo cya cyenda, uzakora ibyo ushobora byose gukundanisha abakristo bose, utazanye ivangura ry'amoko cyangwa uturere mu itorero, kugira ngo bose babane amahoro kandi babe umubiri ushyitsi wa Kristo. Mbega ntuzarobanura abantu ku butoni. Nzashishikarira cyane kubikora. Umwami Yesu azanshoboza buri gihe kubikora. Nsezeranye kutazigera nzana ivangura ry'amoko cyangwa uturere mu itorero, kandi nzabibuza abo nshinzwe kuyobora. Yesu azamfasha kubikora. Kandi uzabibuza abo ushinzwe kuyobora, kandi Yesu azagufasha kubikora. Subije neza. Niba wumva nta kikubuza umutima wawe ukwemera kwakira iyo nshingano, urazamura ukuboko kw'iburyo. Wenda gufashe mikrofone niba nta kibazo. Urahabona hariya neza? Hanyuma urambuye ukuboko kw'iburyo urahira iyo ndahiro. Nurangiza urayishyiraho umukono ndetse n'umushumba w'ururembo mu izina ry'abashumba bose b'ururembo rwa Butare, babaye abagabo bo kubihamya amasezerano ugiranye n'Imana yawe yaguhamagaye binyuze mu itorero ADEPR. Urambuye ukuboko kwawe kw'iburyo. Hanyuma nurangiza, ikorari hari hano hafi ifite agakorasi turi mu gusinya, ndagakubitaho dusinya, niturangiza turayibwira dukomeze. Yewe Nyirimansimeo, nemereye imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nzakora neza imirimo nshinzwe
n'umuryango w'amatorero wa Pentecote y'u Rwanda, nkurikiza ibyanditswe byera, nzitondera amategeko n'amabwiriza by'umuryango kimwe n'ibyemezo by'inama nkuru yawo. Ku bwende bwanjye nta muntu umpase, niyemeje gushyira umukono kuri amasezerano akubiyemo inshingano y'uyu murimo mpawe. Mbikoze nizeye ko Imana izanshoboza kubisohoza. Amashyi. Mukanya ndi mukeneye mikrofone zindi nk'ebyiri. Badushakira ikirago kuko hari n'ibintu bagiye kudufasha mu kanya. Ukuvuga na biro nyobozi n'inama y'ubutegetsi. Abashumba bapfukame tusengera Imana. Tusenga Imana. Imana data wa twese, mu izina rya Yesu turagushimiye. Iri torero wararipfiriye, urarikunda kandi wararitangije kugira ngo umurimo wawe ukoreke muri aka karere kandi ubutumwa bugera kuri buri wese. Agiye uriho abashumba bagiye bakuranwa, abo bose niyo bahamagaye. None Simeo uramutoranije ngo azakurikire ku bandi, ayobora iri torero afite ubwenge, ubutware, ubushobozi, yuzuye umwuka wera. Twamusengeye rero umusiga amavuta. Haleluya, umwimike, ikiganza cyawe kigendane nawe, ikiganza cyawe kibe kuri we, ubutware bwawe bube ku bitugu bye, kandi agira ubwenge buvuye mu ijuru, agira ubwenge buturutse kuri wowe. Umuhe Mwami kuyobora iri torero ari mu bushake bwawe. Turamusabiye umuhe umugisha muri iri torero, aribera umugisha naryo rimubera umugisha, azariyobore anezerewe, ahuje umutima n'abandi bakozi, ahuje umutima n'abakristo, kugira ngo umurimo wawe utagawa, ahubwo ushimwe n'abantu bose. Umuhe umugisha mu rugo rwe hamwe n'umufasha we n'abana be, kugira ngo habe ibyitegererezo byiza kuri uyu mukumbi. Ushaka kugenda neza wese ajya areba pasitoro n'urugo rwe abyifuze, ati cyangwa ngo nanjye mbere nk'umuyobozi wanjye. Urakoze data kubyumvise, ni mu izina rya Yesu tubisabye, amen. Haleluya. Imana igumugisha, Imana igukomeze. Haleluya. Matangwino nawe umushimire bwa mbere, umushimire uti urakoze kongera kwakira inshingano iremereye kuruta iya mbere. Ubimushimire kandi abakristo bamenye ukuntu ushimira umutware iyo nyine yakoze imirimo myiza yose. Nuko mushimire. Haleluya. Nuko rwose. Kuko nawe kandi wemeye ibintu biremereye. Yahamagaye Mose, igahamagara Yosuwa, ikaba ihamagaye Simiyoni, yarabanje no guhamagara bamubanjirije. Uyu mwanya turasengera umudamu we, umufasha we,
mu buryo bugaragara uyu murimo ntiworoshye, harimo abashyitsi, harimo imvune nyinshi zisaba kwitabwaho mu buryo bwose. Uyu mudamu ntawe yabishobora utamushoboje. Inama yamuha zashobora kumufasha kandi izo nama zaguturukaho. Yaza ananiwe, akeneye amazi, akeneye ibyo kurya, ariko akeneye no kugira ngo asengerwe, turagira ngo bimufashemo, ye kuzamuca intege, ahubwo ajya amugira inama, mubwira ati twarabyemeye ku mugaragaro. Imana yararebaga, abamarayika bararebaga, abayobozi bacu bararebaga, itorero ryararebaga. Reka tujye ku mavi tubisengere. Biragoranye nibyo, ariko reka twambaze yaduhamagaye maze dutabare, iduhe n'ubwenge, tubone kiriya gihu gishoboye gutamuruka, tubone bukeye, kandi birashoboka kuko Uwiteka ari kumwe natwe. Mugirire neza, umuha inama nziza ashobora kuzamugira, umuha inama nziza ashobora kugigira abandi badamu n'abandi mwami bari muri iri torero rya Bunge, muri imidugudu yose ko ari 7, maze umugire neza, impano zawe zimuyoba nyinshi kugira ngo azarangize umurimo mwami Imana wabahamagariye neza. Tumusabiye twizeye ko uzaba hafi, kandi no mu nama zose ari uzazitanga kugira ngo azagire umumaro mu gihe cye, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Umushumba w'ururembo rwa Butare n'abashumba bagize ururembo, mubanze mwakire uyu mushumba ku mugaragaro mu nama nyobozi y'ururembo ku mugaragaro, kuko nta wundi mwene muri bubone bagiye kwinjira mu mirimo adufashe gusengera. Nyirimanzi Simiyoni uyongereye abashumba 18 bari mu rurembo rwa Butare, ubwo ni ukuvuga babaye 19 uje gutanga inama mu nama nyobozi y'ururembo. Inama zawe rero zirakenewe, kandi bamaze kubikubwira abakubanjirije ngaba, urumva ko ufite amahirwe yo kuba ufite 18 bazakugira inama, nawe uzabagisha inama. Urumva rero aba bahagarariye abo bandi, tugira ngo tumwakire turambuye ibiganza, tumwakire mu izina rya nde. Ikaze mu nama nyobozi, igihe buri mezi 3 no mu gihe bibaye ngombwa, rero nikaze ikaba kwakire mu izina ry'abandi batabonetse ahangaha, izindi ntumwa. Imana iguhe umugisha. Nk'umushumba w'ururembo kandi ndagira ngo umwambike iki kimenyetso cy'umusaraba, niko Yesu yavuze ngo ushaka kumukurikira yikorera umusaraba buri munsi amukurikire. Imana igumugisha, Imana igumugisha. Mukandi ugiye kudufasha kwakira abandi hari, kuko ubu wabaye pasitoro w'itorero. Komba nizo basi ibiganza biri Yesu, urabashima. Habyarimana Emery sinzi ko muzi neza, na Mukaba Masabo Leonide nirigire hino, ariko waza mutamuzi neza. Ko ari umunyeshuri se, muramuzi? Ibiganza biri abakozi b'Imana nk'abapasitoro, abakuru b'itorero barabarambagije, barabashima, babinyuza mu rurembo rubigeza muri ADPR. Tureba imyirondoro yanyu mwaduhaye yanditse, kuko tubaza ngo mwakirijwe ryari, mwashakanye nande, mufite abana bangana iki, mwabatijwe mu mwuka wera ryari. Mwese mwabatijwe mu mwuka wera, niko mwanditse, kandi turizera ko mwatubwije ukuri, kuko ntawe duha inshingano atarabatijwe mu mwuka wera. Ubwo rero twasanze nta mpamvu n'imwe ibabuza guhabwa iyi nshingano. Ariko aba badamu sinzi ko mwabiganiriyeho cyane, mukabibacengezamo bakabyumva, kuko umutwaro si umupasitoro gusa
urugo rwa pasitoro uwo mutwaro barawufatanya n'abana ye, kuko abakristo bakeneye kubona ingo zanyu ari ibyitegererezo by'ingo z'abakristo babaho bo muri ADEPR mu Rwanda. Kuko urugo rwa pasitoro rugomba kuba urugo rwiza rufite ibyangombwa byose bishimwa n'Imana, bishimwa n'abantu. Kandi umutware ntabigiramo uruhare wenyine, umutware afatanya n'umugore n'abana. Urumva ko bikomeye cyane. Pawulo akavuga ngo utazi kuyobora urugo rwe neza, ntiyigisha abana kumvira no kubaha, ntafatanye n'umugore gufata ibintu byiza neza no kwakira abashyitsi neza, nguwo wamuragiza itorero rya Kristo. Urumva ko ari ibintu bikomeye. Rero bamadamu umwana biganiriyeho bakababwira n'inshingano muri make uko pasitoro yababwiye, cyangwa umushumba w'ururembo n'abandi, ntabwo ari ibintu byoroshye. Umugore nawe agomba kwiyemeza ngo niba agiye kwakira iyo nshingano, nzamushyigikira muri byose, nzamubera umujyanama wa mbere. Ninsohoka numva abakristo bamuvuga ukundi, numva hari ikintu bamubonyeho kidashimishije, nzaza niruka mubwire nti urakizi, niba ukizi kihane, ejo utazatukisha izina ry'umwana. Nimwe mugomba kuba abajyanama ba mbere. Abakristo batinye kubabwira, mwe mukaza mwiruka mukababwira muti iki ni mukireke, si cyiza, itorero ntabwo rigishima, mukireke mugende mu byo itorero rishima kandi bishimwa n'Imana. Muri abambere hari igihe bajyaga bataha mukababona ubwo agiye kwakira inshingano y'ubupasitoro, hari ubwo muzababura burundu bakamara icyumweru 2 bataraza mu rugo. Nabyo mugomba kubimenya, mukabyiteguzwa, mukavuga ngo nibiba rero twarabyemeye. Bazasura abakristo, bazajya mu cyumba kimwe, bajye gusenga ku mudugudu umwe icyumweru, bimuke bajye mu wundi mudugudu icyumweru, bazamara ukwezi batageze mu rugo. Ubwo rero mwe mubizi neza, nimubyemera biraba ari byiza. Ariko nimwumva biremereye, mutubwize ukuri mwa badamu, buri wese atubwize ukuri ati ntabwo umutware wanjye mubohoye, sinazabishobora, sinazashobora kujya ndara mu gitanda jyenyine kumara ukwezi yarantaye. Muratubwiza ukuri, muzabushyigikira kandi nabyo mutubwire muti umwami Yesu azadufata, tuzabashyigikira. Urabivugaho? Ndabyemeye. Urabyemeye? Ndabyemeye. Mwe mugiye kwicara abadamu, murakoze ko mubyemeye. Bene data rero, umurimo muhamagariwe ni umurimo ukomeye. Inshingano ugiye guhabwa ni inshingano ikomeye cyane. Ibasaba iki? Bwa mbere ni agakiza kuzuye. Ndumva ko ubwo wabateranije mukijijwe bihagije, kuko udakijijwe niko batubwiye ntushobora kuyobora abandi. Mu byo utazi, mu byo udafite, ntacyo wabamarira. Ariko nukizwa neza, ukagendana n'Imana neza, nk'uko Mose na Yosuwa bagendanye n'Imana neza, Imana ikagize ikabaganiriza, ikababwira ahantu bagomba kunyuza umukumbi wayo cyangwa Abisirayeli. Nimukizwa neza rwose, mukabanya amasengesho, mukavumbika, mugasenga mwiyirije ubusa, musoma ijambo ry'Imana, ngo Imana izaza mu mwuka wayo izibasobanurira ibyanditswe byera, mbona ibyo kurya mugaburira umukumbi. Umupasitoro agomba kuba umunyamasengesho cyane, umunyakarago mu rugo imuhiriwe, ariko no mu itorero abakristo bakamenya ko ari umunyamasengesho, nabo bagakunda gusenga kubera ko umupasitoro wabo akunda gusenga. Abakristo bakagira inyota y'umwuka wera kuko pasitoro wabo akunda kuzura umwuka wera. Ibyo nibyo ngo byabize. Tubibasabe rero ibyo muzabikore, mwegera Imana cyane kurusha uko mwayegeraga, kubera inshingano nshya muhawe. Mukiranuka, mwiyeza umunsi ku wundi, kugira ngo Imana ibakoreshe umurimo ubutware. Icya kabiri, mwinjiye mu bihe bibi, mu bihe isi ihindutse, mu bihe amadini yataye agaciro, mu bihe abatuzaniye ubutumwa basubiye inyuma. Ibyo ari byo bihe mwinjiyemo. Mu bihe abantu bashaka n'abahuje ibitsina mu itorero bagashyingiranwa, ibyo ni byo bihe mwinjiyemo.
n'ibihe antikristo agiye kwigaragaza ku mugaragaro, kandi abazamurwanya by'ukuri hari indwara ebyiri azakoresha. iya mbere ni ubuhanuzi bw'ibinyoma, kubohereza abantu bahanura iby'ibinyoma n'inyigisho z'ibinyoma ngo babayobye mu myizerere yanyu. abamunaniye rero azahagurutsa abafite inkoni n'iminyafu ngo babakubite, bababaze, babarenganye. bari kuzihangana akageza imperuka niwe uzakizwa. muje mu bihe bikomeye, ntabwo muje mujya mu kigare cy'abashumba n'abaroya, muze mufite intego muti tuzayobora itorero rya Kristo, kandi umwami Yesu ari kumwe natwe tuzabishobora. ntabwo tuzagenda handi ko bavuze ngo tugire dutyo. ubwo ubu riri mu kuvuga, amadini agaceceka, Loni ikavuga, amadini agaceceka, ibihugu bikavuga, abapasitori bagacecekeshwa. tugomba kuba intwari, tugashira amanga, tugahagarara ku byo twizeye tukabihamya, nubwo haba ari akarengane, ari intambara, ari ukubabazwa, ariko muzemere kubabazwa muzira ukuri kw'ijambo ry'Imana. kandi rwose tuyibasabe, mwe kuza gusa ngo muje kuba abapasitoro, tube tuvuga ngo pasitoro, oya, muze muje kuba abapasitoro ba Yesu beza, baragira umukumbi bakemera kuwupfira nk'uko twabyumvise. ntabwo ari amafaranga tuje gushakamo, ni umuhamagaro Imana iduhamagaye. ikindi rero, muzumvira ababanjirije mu murimo, bariya bashumba bafite inaribonye. hari ujya aza akavuga ngo ariko rero bariya basaza ba kera ntabwo bize menshi, ariko buzuye umwuka wera, kandi Imana yarabakoresheje. bazababwiye amateka ya Pentekote. ejo bundi niho twagiye mu Budage gusura Ubudage, hari abapantekote baho bumvise amakuru ya ADEPR, bari i Buraya b'Abadage b'abazungu. umuntu abwira bya ADEPR bati kandi mu Rwanda hari itorero rimeze nk'amwe neza ryitwa ADEPR. bati twabona itorero rimeze nkatwe mu isi, nimutubwire. bati muzaza tujye kubereka. babazanye mu Rwanda baza kudusura, bareba bati abapantekote kazi bajya mu rusengero bambaye agatambaro, ni nk'iwacu we, ntabwo binjira gusenga Imana ngo bahanure, umutwe wabo nta gatambaro. baranezerwa, barishima bati ye bawe ntibambara n'amapantaro abagore bahowe bamuri ADEPR ya papa. bagera n'ibindi byiza byinshi, ariko baradushimye cyane kuko hari abameze nkatwe. n'i Buraya barahari, hari bajya bavuga ngo yoyoyo ngo ADEPR yigize akantu ngo niyo yonyine mu isi. oya, n'i Buraya barahari bameze nkatwe. haleluya. ugenda mu muhanda ukabona uti bariya ni abapantekote kazi tu. ariko abagabo tuzamenyera gukira. abagabo kuko nsigaye ndeba mu muhanda nkabona abagore gusa aribo bagaragara b'abapantekote kazi, abandi bose baradefurije, barisize, barihinduye, ariko abandi bameze neza. muzababwire ngo mukomeze mube uko bwahama kawe, kandi muzabakomeze, kandi ntibakagire ubuzima bajye bumva ko ari abana b'Imana, bumve ko ari ibirenga, bumve ko ari ibikomangoma. ntazagire umukobwa wo hanze, wabo hanze uzakora ngo dore imisatsi yawe ginga, dore imisatsi yawe amaze. imisatsi yacu ni myiza, benshi barayifuza bakayibura, yabo barayishe, barayinyereje, none byanze no kugaruka, byarapfuye, ariko iyacu we ni myiza cyane. mujye mubakomeza no kuzava mu byizere, no kuzigana abo hanze, bazahagarare ku ijambo ry'Imana, bareke umwuka w'Imana amanuke, azavuge, duhanure, twumve icyo Imana itushakaho, maze tugikore. maze mubakomeze mubabwire muti mwinyeganyezwa n'imiyaga iri kumwe natwe, iruta biriya byose biri hanze. haleluya. kandi ndabasabye muzabakomeze cyane, mukomeze abakirisitu. Mose ageze ku nyanja abona birakomeye, iza Farawo zituruka inyuma, inyanja iri imbere yabo iradandaje, ntibashobora kuyambuka. imisozi hirya no hino, nta n'imbaraga bari bifite, ngo bari abasaza, abandi ari ababyeyi bafite uduhinja n'abakecuru. ariko ngo Mose atangira gutakira Uwiteka kuko abaturage bari bamuhasa. nikose Mose, si twakubwiraga tukiri mu Egiputa ngo ugiye kuduta mu butayu, ugiye kutwicira mu butayu? none dore abanyegiputa baraje, bagiye kutwicira hano, ntituzabona naho duhambwa. kandi mu Egiputa hari imva, twari gupfa nibura bakaduhamba. batuzaniye ibyo dushakaho iki? ntitwabikubwiye tukiriya ngo turekereyo tubakorera, ariko tubeho. ariko Mose arabihanganira cyane, muhumure. bariya abanyegiputa mureba, nta n'umwe muzongera kubona ukundi. ifindi byarangiye,
ngo ariko ajya hirya kubera ko yari umuntu wari umuyobozi, atangira gushidikanya, atangira gushakira Uwiteka. Uwiteka we bigenze bite, uradutereranye? Uwiteka, ibyo ntibyanditswe muri Bibiliya, ibyo nibyo nivugira kuko nabonye igisubizo. Kuko Uwiteka yaramubwiye ngo Mose we, niki gitumye ugira ute untakira? Kuki umbwiye ngo untakira? Ngo birakomeye, ngo inyanja, ngo abasirikare, biriya byose kuri jyewe Uwiteka ni ubusa. Inyanja ndagiranya n'abariya ndagiranya, nta muhumure. Ahubwo kubwira Abisirayeli bakomeze bagende, mubwira Abisirayeli bakomeze bagende, be kureba inyuma, be gusubira inyuma, nibuzure Umwuka Wera, bizere Imana, bakomeze bagende. Tugiye kubaza ibibazo 9 harimo iby'umuhamagaro, nahamagawe n'Imana koko. Hari ibabwira ngo muzakoreshe iki gitabo Bibiliya ku bantu bakeneye agakiza kadashira, ibyangombwa biraha, nta kindi gitabo uzabikuramo iby'agakiza, ni iki ngiki gusa, mukabikoresha. Abazaniza inyigisho mukacyaha, mukigizayo, mugakingiriye umukumbi ngo batawurogesha inyigisho z'ibinyoma n'ubuhanuzi bw'ibinyoma. Ibyo byose mukabijyamo neza, hanyuma tukabaza iby'Umwuka Wera. Kose gushishikariza abantu kubatizwa Umwuka Wera. We turashaka kuzabona Pentekote bose buzuye Umwuka Wera. Turashaka kubona Pentekote bose ari abahanuzi n'abahanuzi kazi. Turashaka kubona itorero rya Pentekote ryongeye kuzura imbaraga nyinshi mu Rwanda hose, bikavuga ngo hose buzuye Umwuka Wera i Yerusalemu cyane. Icyo turabishaka cyane. Hanyuma ingeso zanyu n'abanyu ko zigomba kuvuga nazo ubutumwa, n'abakristo bacu bakagira ingeso nziza, ubutumwa bukavugwa, kutarobanura abantu ku butoni, kutaza no mw'imyamoko n'uturere. Ibyo byose mwabyumvise, ibyo murabidusubiza, kandi muzayobore uyu mukumbi neza uko Umwami Yesu ashaka. Ikindi, abatarize ijambo ry'Imana, abatarize teolojiya, muzagerageze, hari za ETD, hari amashuri ya Bibiliya arenganiye, hari ishuri rikuru rya Bibiliya turayafite. Muzagira umwete wo kwihugura mu byanditswe byera, namwe abatarize Bibiliya, kugira ngo muyimenye neza mudatera waraza. Ahasigaye rero ngiye kubabaza ibibazo, namwe munsubiza. Hano hari mikrofone 3, murazifata, mwafata imwe undi, kuko muransubiza icyarimwe. Ubundi agomba kugenda mbaza umwe, ariko kubera igihe cyacu mugerageze kuvugira icyarimwe musubiza, kandi mubigenze neza, mugende musoma buhoro mwitonze, kugira ngo ijwi rya buri wese abakristo baryumve, hatagira uza kutuvangira ngo sinzabikora kandi tumubaza ngo uzabikora. Turashaka ko mugenda buhoro, tukamenya ko mubivuze neza byose, mugendera hamwe, mutihuta cyane. Nanjye ndagerageza gusoma nitonze kugira ngo tugendane. Munsubiza neza. Mwene data Munyengabe Marcel, mwene data Ndimubandi Viateur, mwene data Habyarimana Emery. Imbere y'Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera, n'itorero ry'abera b'Imana, ndakubaza aya magambo. Ikibazo cya mbere, uribwira by'ukuri ko wahamagariwe uyu murimo wo kuvuga ubutumwa no gukora uyu murimo w'Imana wo kuragira umukumbi, uwugaburira, uwukuyakuye uko Umwami Yesu ashaka, kandi ukurikiza gahunda y'itorero rya Pentekote, imyizerere yaryo, amabwiriza yaryo, kandi wubaha abo usanze muri uyu murimo bakubanjirije, wubaha n'itorero rya Kristo? Ndemera ko Yesu yampamagaye kandi ko azashoboza buri gihe gukurikiza iyo gahunda, nkayigisha n'abandi. Sezeranye kumvira itorero rya Kristo no kugirwa inama kugira ngo mbashe kuzarangiza neza iyi nshingano. Ikibazo cya kabiri, uremera ko ibyanditswe byera birimo inyigisho zose zikwiriye kwemerwa n'abantu bose bakeneye agakiza kadashira, kazanwa no kwizera Yesu Kristo, kandi ko nta yindi ziriho umuntu ashobora kunyura ngo akabone, ndetse ko uyirengagije adashobora gukizwa? Mbega ugamije kwigisha abo ugiye kuragizwa muri uyu munsi wa none ukurikijwe ibyanditswe byera, kandi kutazigera wigisha ikintu cyose kitari mu byanditswe byera, habe no kugitanga nk'ubuhamya, kuko kidashobora kuzanira ucyumvise agakiza?
yemeye ntyo bigambiriye ntyo ubuntu bw'Imana buzafasha kubisohoza. Ikibazo cya gatatu, mbese uzashishikarira kwigisha inyigisho za Kristo n'impuguro nziza, ubatiza abantu rwose bihannye bamaze gukizwa, udaharanira kurwanira icyubahiro, unyurwa n'umwanya itorero gushyizemo atari ukurwanira icyubahiro udahawe, kandi ibyo ukabikora ukurikije ibyo Kristo yategetse? Zabikora kandi sizarwanira icyubahiro, ahubwo buri gihe zaharanira kuba icyitegererezo cyiza cyabo ngiye gushingwa uyu munsi, kandi umwami azamfasha kubisohoza. Ikibazo cya kane, uzitegura igihe cyose kwamagana no gucyaha inyigisho zose z'inzaduka n'iz'ibinyoma zinyuranije n'ijambo ry'Imana mu gihe cy'urushyara n'igihe cy'impeshyi, ari nijoro cyangwa ku manywa? Witeguye kwimuka no kujya aho woherejwe kubera uyu murimo? Witeguye buri gihe guhanura no guhugura abarwayi n'abazima mwiherero cyangwa se mu iteraniro mu gihe cyose muzabona ko ari ngombwa? Zabikora buri gihe, haba ku manywa cyangwa nijoro, haba mu mvura cyangwa ku zuba, igihe gishobotse n'igihe kidashobotse, kandi Imana izanshoboza ibintu byose. Ntabwo uzigera ugambanira itorero rya Kristo cyangwa uryihakane, haba mu magambo uvuga cyangwa mu myifatire. Ntuzahana uyu mukumbi ukuri imbere ngo ubareke kubera ubukene cyangwa akaga kabonetse ako ari ko kose. Wiyemeje gukorera Imana utagamije igihembo, inyungu n'ibindi bya hano mu isi. Uzabarana n'umukumbi utawusize ngo ujye guca inshuro ahandi. Mbega uzahagarara ube umugabo nyamugabo uvuga ukuri? Yemereye imbere y'Imana n'imbere yanyu ko ntazigera ngambanira itorero, zababarana n'umukumbi, zawuragira ntagamije inyungu iyo ari yo yose cyangwa igihembo. Ikibazo cya gatandatu, uzagira umwete wo gusenga no kwiyiriza ubusa, usoma ijambo ry'Imana, kugira ngo nyir'ibisarurwa gusobanura ibyanditswe byera ngo ubone ibyo kurya bikwiriye yugaburira umukumbi? Zashishikarira kubikora buri gihe uko Yesu ashoboje. Ikibazo cya karindwi, uzarinda neza umuriro w'umwuka wera ngo uhore waka utazima mu itorero ry'Imana. Uzaharanira ko impano z'umwuka zikora mu itorero ugiye kubera umuyobozi. Uzirinda buri gihe cyose gukora ikintu cyazimya umwuka mu itorero cyangwa cyabuza impano z'umwuka gukora? Yiyemeje kubikora no kuzajya ndinda uwo murimo mu itorero ry'Imana, kandi ntabwo nzabuza umuntu gukoresha impano y'umwuka yahawe, umwami Yesu azanshoboza. Ikibazo cya munani, uzagira umwete wo kwera mu ngeso zawe ubwawe n'iz'umugore wawe n'abana bawe, ukazihuza no kwigisha kwa Kristo, kugira ngo ukore ibyo ushobora byose ngo ube icyitegererezo cyiza ku mukumbi wa Kristo? Zashishikarira cyane kubikora, umwami Yesu azanshoboza buri gihe. Uzakora ibyo ushobora byose gukundanisha abakristo bose, utazanye ivangura ry'amoko cyangwa uturere mu itorero, kugira ngo bose babane amahoro kandi babe umubiri ushyitse wa Kristo. Mbega ntuzarobanura abantu ku butoni? Zashishikarira cyane kubikora, umwami Yesu azanshoboza buri gihe kubikora. Sezeranye kutazagira ivangura ry'amoko cyangwa uturere mu itorero, kandi zabibuza abo nshinzwe kuyobora. Yesu azamfasha kubikora. Urumva nta kibatega? Urumva mwakirisha twakagurikije? Nta kibazo mufite? Umwami Yesu azabafasha? Noneho rero ingingo ikurikiyeho irakorwa n'umwe umwe. Turahera kuri Marcel rero yigire hino kwa kundi umushumba yabigenje. Urazamura ukuboko kw'iburyo, niba ushaka umufasha umbwire ngo ufashe, icyo uri nagufasha ntacyo. Ngiye Munyengabe Marcel, nemereye imbere y'Imana itorero ryayo ko zakora neza imirimo nshinzwe n'umuryango w'amatorero ya Pentekote y'u Rwanda, nkurikiza ibyanditswe byera, zitondera amategeko n'amabwiriza y'umuryango kimwe n'ibyemezo by'inama nkuru yawo. Ni ku bwende bwanjye nta muntu umpase, niyemeje gushyira umukono kuri aya masezerano akubiyemo inshingano n'uyu murimo mpawe, mbikoze nizeye ko Imana izanshoboza kubisohoza.
Viateur ndi mu bandi nawe arahire. yewe ndi mu bandi Viateur nemereye imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nzakora neza imirimo nshinzwe n'umuryango w'amatorero ya Pentecote y'u Rwanda nkurikiza ibyanditswe byera, nzitondera amategeko n'amabwiriza by'umuryango kimwe n'ibyemezo by'inama nkuru yawo. Ubwende bwanjye nta muntu mpase, niyemeje gushyira umukono kuri aya masezerano akubiyemo inshingano z'uyu murimo mpawe. Mbikoze nizeye ko Imana izanshoboza kubisohoza. Hanyuma dukurikizeho Emery. Yewe Habyarimana Emery nemere imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nzakora neza imirimo ishinzwe n'umuryango w'amatorero ya Pentecote y'u Rwanda nkurikiza ibyanditswe byera, nzitondera amategeko n'amabwiriza y'umuryango kimwe n'ibyemezo by'inama nkuru yawo. Ubwende bwanjye nta muntu mpase, niyemeje gushyira umukono kuri aya masezerano akubiyemo inshingano y'umurimo mpawe. Mbikoze nizeye ko Imana izashoboza kubisohoza. Amen. Reka rero wenda duhere kuri Emery uri hafi atangire ashyireho umukono kuri aya masezerano. Noneho yakora hari cyangwa indi agakorasi rero. Noneho karaba karekare kuko turaziye turi benshi. ariko n'abandi babafasha mwese mufatanye. Murakoze cyane. Nabo rero bagiye gupfukama hano tubasengera Imana. Bakeneye ubwenge, ubuhanga, ubutware, imbaraga byose biva ku Mana. Bagiye gupfukama hano rero abashumba n'abakuru b'itorero baba uduhaye Marcel, uduhaye Viateur, uduhaye Emery kugira ngo binjire mu murimo wawe muri uyu mwaka bagukorera uyu murimo bahamagariye. Bari imbere yawe abakozi bawe nabo baraje, abo wasize amavuta, abo haye amasezerano, bahesha abandi umugisha kugira ngo abasengere babaramburiyeho ibiganza. Turabasengeye mu izina rya Yesu, ukwizera turabasengeye, ubagira ibitangaza, ubagira abanyabwenge, ubagira intwari, ubagira abahanga, ubagira abayobozi, ubagira abigisha. Ijambo ryawe ribe muri bo rigwiriye kandi buzuza umwuka wera. Bahore buzura umwuka wera, ubahe impano z'umwuka wera, bera imbuto z'umwuka, bambara intwaro z'Imana, bajye ku rugamba, bajye kurwanya Satani, bajye kumunyaga
iminyago myinshi, kandi bakomeze itorero baryigishe, barikuze, barikomeze, bariyobore, rikomeze urugendo rizagere mu bwami bwawe. Turabasengeye, ubahe ubwenge buvuye mu ijuru, ubahe kumenya no gusobanukirwa, ujye ubasura, ujye ubaganiriza, ujye ubayobora, ubereke inzira bakwiye kugeza mu mukumbi wawe, kugira ngo umukumbi wawe ugubwe neza, ubone ibyangombwa byose. Kandi ingo zabo turazisabiye zibe ingo z'amahoro, z'ibyitegererezo, z'umugisha. Mwami turabasengeye, ushaka wese kureba umukiranutsi ajyanye gusura inzu zabo, kandi azasanga ariko n'iki. Urakoze rero, turagushimiye ko ubyumvise kandi ubikoze, ni mu izina ryawe Yesu tubisabye, amen. Haleluya. Imana ibahe umugisha, Imana ibakomeze, Imana ibahe umugisha, Imana ibakomeze, Imana ibahe umugisha, Imana ibakomeze. Bashimire kugukorera n'ikizego mukiza wanjye, ibituro ntuye mwami bikuneze. Haleluya. Rasheli bondi abaza bashimire, akira ubugingo bwanjye. Muze mushimire abatware banyu ko bakiriye inshingano iremereye, kasi kubw'ubuntu bwawe undi. Akira ubugingo bwawe. Leonira ni umuntu mwiza rwose. Yesu mwihorere, mwihorere, mwihorere abikore rwose uko yabiteguye. Murakoze cyane. Nuko aha, nuko amuhereza Bibiliya, ijambo ry'Imana. Ariko igitangaza nawe muri abantu beza rwose, muri abantu beza rwose. Ariko mwe mwafashije, noneho rero izo kadomo zibafashe nabo babanze bapfuka zibafashe, kandi murababonye ngabo. Aba ni abakozi bashya mubonye, muhawe, mubakire, mubinjize mu mirimo, muberekere imirimo y'itorero uko ikorwa, mubakoreshe bafite imbaraga, kandi n'ibitekerezo bindi byubaka itorero bazabazanira muzabyakire, namwe kandi muzabigishe, muzababwire byose. Ndasaba rero ko ushumba wabakira hamwe n'umukuru w'itorero musanganywe, mubahobere, mubahe ikaze mu nama y'abakuru b'itorero rya Bunge. Muzabashyikiriza ababwirizabutumwa, muzabashyikiriza abakristo neza ku midugudu yose, ariko abagariye abandi hano bo turababereka mu kanya, bongere babakire, ariko mwebwe muzabaherekeza mubageze ku midugudu yose. Abatashoboye kugera hano bazababone kandi bazabamenye, kandi bazabakire nk'abakozi b'Imana. Abaheburayo 13 umurongo wa 17 aravuga ngo mwumvire ababayobora, mubagandukire, kuko ari bo baba maso barinda imitima yanyu nk'abazabibazwa. Nuko rero mubumvire kugira ngo babikore banezerewe kandi batagononwa, kuko kubikorana kangononwa kutagira icyo kumarira mwebwe. Ni amagambo abwirwa abakristo bahabwa abayobozi. Mubumvire, mubagandukire muri byose, kuko bahamagariwe kubera amaso imitima yanyu kandi bakazayibazwa. Ni byiza rero ko mubumvira kugira ngo babikore banezerewe, be kubikorana kangononwa, kuko babikoranye kangononwa namwe ntacyo bibamariye. Twavuze cyane kuri Mose, Abisirayeli baramuruhije mu butayu, baramurushya bituma atabageza mu gihugu cy'isezerano, kuko ntiyakigezemo. Ariko nabo abamuruhije, uretse ba bandi babiri harimo Yosuwa na Kalebu, nabo bapfiriye mu butayu ntibageze mu gihugu cy'isezerano.
abayobozi banyu mubumvire bagandukire muri byose kuko nabo bazabakunda cyane kugira ngo mufatanye urugendo muzagire mu bwami bwa data. Muzabikora mwananiwe, muzabikora. Imana ibahe umugisha. Bya biganza rero nibyo yabahaye, bazabagandukira muri byose, ariko namwe muzabiteho, muzabakunde, muzabasure, muzabarinde, muzabibyo bakeneye byose mu ijambo ry'Imana. Imana izabafasha. Nabyumvise neza, Imana ibafasha. Natwe rero nka biro nyobozi tujya twahobera aba bashyashya kugira ngo tubifurize imirimo myiza mu buyobozi bw'itorero rya ADEPR. Babahobere hamwe n'umushumba w'ururembo kandi babifurize imirimo myiza yose ishoboka. Hanyuma mwongere muhobere umushumba, namwe mwongere muhobere umushumba, mumuhe ikaze mu nteko rusange y'umuryango, mumwifuriza imirimo myiza mu izina ry'abandi bose. Umushumba nawe mumuhobere, hanyuma uyoboye gahunda akomeze. Naumva muwiteka natwe ubwoko bw'Imana tusibyo yadukoreye, nimuze tumushime tumuhe icyubahiro. Gendo mukristo zahora ndiwe gendo mukristo murambi nawe gihugu cyose amashyi. Gendo mukristo koko busigaye nkunda Kristo. Amashyi. Mukumva ijambo ry'Imana tugezwaho n'umunyamabanga mukuru, ndasaba umushumba w'ururembo yigire hino asenge Imana, adusengere twese kugira ngo ijambo ry'Imana ridufashe. Urakoze Imana yaturemye ifite intego nziza yo kugira ngo tuguhimbaze. Nubwo tutitwaye neza, wohereje umwana wa Yesu Kristo ngo atubambirwe ku musaraba. Abamwizeye bahinduka abana b'Imana, ibyo turabigushimiye cyane. Abamaze kumwizera ubagirira icyizere maze ubagabira umurimo. Ni nayo mpamvu muri bamwe hari abashumba, abandi hari ababwirizabutumwa, abandi hari abaririmbyi, utanga impano zitandukanye. Turabigushimiye cyane. Uyu mwanya rero tugiye kumva ijambo ryawe, niryo ryabanje
wowe ryaremye isi, wowe ryaturemye, wowe watumye tubaho. Tujyayo ngo mwami dusengere umukozi wawe, ntabwo ashobora kumenya ibyifuzo dufite twese, ntashobora kumenya inyota dufite, ntashobora kumenya inzara dufite, ariko wowe urayizi. Reka ijambo wamushyizemo rigira icyo rimara mu mitima yacu, rigira hari dukura n'aho ritugeza. Abafite ibibazo babona ibisubizo, abafite uburwayi bakire mu izina rya Yesu Kristo. Twiyegereje Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera, ducyashye umwanzi n'abadayimoni bashobora kuturangaza muri aka kanya, ahubwo uzana inyota, ijambo ryawe, umwuka wawe atuzanira inyota, kugira ngo buri muntu wese atega amatwi y'umutima, yumve icyo umwuka abwira amatorero, yumve icyo ushaka kumubwira. Kandi iri jambo twe kurijugunya kuri kanaka tuvuga tuti ni irya kanaka, buri muntu wese yumve ko ari irye, yumve ko ari icyo rimubwira, yumve ko hari icyo rimubuza cyangwa rimusaba gukora. Turagushimiye kuko umukozi wawe umuzuza umwuka wera, kugira ngo noneho amavuta yawe agira icyo amukoraho, natwe agira icyo adukoraho, tuze gutaha tuvuga tuti Uwiteka yatuganirije. Ni mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Haleluya. Turabaramukije kandi mu izina rya Kristo Yesu Umwami wacu. Turabashimira ikaze mwaduhaye. Zenda abashyitsi bose ntabwo babasha kuvuga, ariko twanezerewe ko mwatwakiriye kandi imitima yanyu ndibaza ko yugurutse kutwakira. Dufite intashyo twakuye mu itorero rya Runda, ejo hasengewe nanone umushumba mu Rurembo rwa Gitarama, badutumye intashyo muzakire mu izina rya Kristo Yesu. Tudatinze rero ndagira ngo dusome amagambo y'Imana yanditse mu gitabo cya Yosuwa. Ndasoma igice cya mbere ngeze ku murongo wa mbere ngeze ku wa 9. Ni umuhamagaro wa Yosuwa nshaka kuvugaho amagambo make. Ubwo Mose umugaragu w'Uwiteka yari amaze gupfa, Uwiteka abwira Yosuwa mwene Nuni umufasha wa Mose ati, umugaragu wanjye Mose yarapfuye, none ubu haguruka wambukane aba bantu bose ruriya ruzi rwa Yorodani, mujye mu gihugu mbahaye mwebwe Abisirayeli. Aho muzakandagira hose ndahabahaye kuko nabwiye Mose, uhereye mu butayu no kuri uriya musozi wa Lebanoni ukageza ku ruzi runini rwitwa Efurati, igihugu cyose cy'Abaheti, no kugeza no ku nyanja nini y'Uburengerazuba, nirwo rugabano rwanyu. Nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kubaho kwawe. Kuko nabanaga na Mose niko nzabana nawe, sinzagusiga kandi sinzaguhana. Komera ushikame kuko uzatuma aba bantu bazungura igihugu narahiye ko uzaha abasokuruza babo. Icyakora ukomera ushikame cyane kugira ngo bitondere amategeko yose umugaragu wanjye Mose yagutegetse. Ntuzayateshuke uciye iburyo cyangwa ibumoso, kugira ngo ubashishwe byose aho uzajya hose. Ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubamirisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone uko ukurikiza byanditswemo byose. Niho uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Mbese se bigutegetse nuko komera ushikame ntutinye kandi ntukuke umutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose. Amen. Amagambo ari ku mutima wanjye naya dusangira twese. Umuhamagaro wa Yosuwa nako muzi ko Yosuwa yaje gusimbura Mose, umugaragu w'Uwiteka Mose amaze gupfa. Niyo dusomye ko Imana ihagurukije Yosuwa. Ubundi Yosuwa yari mu ntoki. Yosuwa Bibiliya imuvugaho amagambo atatu akomeye. Icya mbere ni uko yafashije Mose, yari umufasha wa Mose, yamubaye bugufi igihe cyose Mose yakoreraga Uwiteka. Yamenyereye kureba, kumva, gusobanukirwa ibyo Mose ari wakorera imbere y'Imana, kuko n'igihe bajyaga mu ihema kubonana n'Imana yazamukanaga na Yosuwa. Yosuwa akicara akareba uko Mose aganira n'Imana, akabona ubwiza bw'Imana uko bumanuka mu ihema ku muryango. Ibyo yari yarabimenyereye akiri umwana, akurira muri ibyo. Ariko icy'ingenzi tujya dusoma yarubashye cyane. Haleluya. Yosuwa yakuriye ku birenge bya Mose, arubaha, amenya ibikorerwa imbere y'Imana.
amenya ibikorerwa ubwoko bw'Imana, amenya uko umugaragu w'Imana abana n'Uwiteka, amenya uko Uw'Imana ijya ivugana n'umugaragu wayo, amenya ibyo Imana ishaka akuratyo. Iyo mikurire niko gutoza kwera kwari muri Yosuwa. Haleluya. Ni byiza ko baza no gukorera Imana baba bamenyereye inzu y'Imana neza, bakamenya ibigenzerezwa mu nzu y'Uwiteka, atari abantu bagurutse bavuye ahantu. Ni byiza ko abazi ibigenzerezwa, kuko Yosuwa yamenye neza uko Mose ajya akorera Imana, amenya uko ihema ry'Imana rigenzwa, ibyo arabimenyera, arabyumva, biba muri we. Icyo ni kimwe, yari afite uburere, yari afite inyigisho, yari afite ibimukwiriye kugira ngo abe yahagarara mu mwanya wo kuba yasimbura umugaragu w'Imana mu gihe arangije urugendo rwe. Cya kabiri, Bibiliya ijya ivuga ko nanone Yosuwa yabaye umwe mu bagiye gutata igihugu cy'isezerano, kuko Imana igira gahunda iteye ubwoba. Imana yari izi neza ko kuko Imana itagira ejo hahise ugire none hariho n'ejo hazaza ngo babe itazi ibizabaho. Imana yari izi byose, ibyatambutse n'ibiriho n'ibizaza. Uko niko Imana igira imibereho yacu twese. Izi uko ndiho uyu munsi, izi uko zabaho ejo, izi uko zarangiza urugendo rwanjye, izi n'ibizakurikiraho, izi itorero ryawe ko ryatangiye, izi uko izagenda ihererekanya abakozi baryo kugeza umunsi izarugeza mu ijoro. Imana rero yamugize umwe mu batasi 12 bajya gutata icyo gihugu, akijyamo nk'umugabo wo kureba icyo gihugu ngo azatange amagambo aza hamwe abo muhamya w'igihugu cy'amasezerano. Mu bagabo babiri tuzi bahamije neza, bahamiriza Abisirayeli by'amasezerano ko Uwiteka bishaka, Yosuwa na Kalebu, batabaye ubwoko bwabo bumaze gucika intege, batabaye Abisirayeli bageze mu gihe bibi byo kunanirwa kwizera, kuko bari babwiye amagambo abaca intege, ababwira ko mu gihugu cy'isezerano bajyamo harimo ibibazo bikomeye, harimo n'intambara, harimo n'amakuba menshi. Bacogoye kwizera kwabo gusubira inyuma. Kandi iyo abantu batakizera Imana ntigendana nabo, irababara. Imana ibwira umuyobozi Mose ngo kumira abagabo 12 bahagarariye aba bantu bose bajyeyo, baze bongere guhamya rya sezerano nababwiye bagitangira urugendo. Mu bantu 12 bagiyeyo, 10 baraje babwira Abisirayeli, babaca intege, batuma imitima yabo ishya, imitima yabo hinda umushitsi, batera Abisirayeli kuboroga, batera Abisirayeli kurira. Umaze gusanga umuntu ururira, none ukamubwira uti wariraga n'ukuri na mbere hose icyo gihugu uri ujyamo ntuzakijyamo, kuko abanaki bariyo batureba nk'inzige, nitujyayo ntituzabanesha. Ariko Yosuwa na Kalebu bari bafite undi mutima, ngo bahamije uko Imana ibishaka. Baraza babwira Abisirayeli bariho babira, barababwira ngo ntimurire, niba Imana gusa twishimire mu ruhande rwacu, nubwo tuzakijyamo, kandi abakirimo tuzabarya nkabarya umutsima ingorane ziriyo, mugira umutima Imana yishimira. Yosuwa yari umuhamya w'igihugu cy'isezerano ajyanamo Abisirayeli. Ni byiza ko umuyobozi w'inzira y'agakiza aba yarakijijwe neza. Ni byiza ko umuntu uyobora abandi mu nzira y'agakiza aba akijijwe neza, kugira ngo abe umuhamya w'ibyo avuga, abe umuhamya w'ibyo akora. Kimwe mu ngorane tugira, umugabo umwe yaravuze ngo ikigoye muri iki gihe ni kugira abayobozi benshi b'umubiri kuruta kugira abayobozi b'umwuka. Nizo ntambara tugira. Ariko niba umuntu ayobora abandi inzira asobanukiwe, ni byiza, kuko Yesu yari umuhamya w'igihugu cy'isezerano. Niyo mpamvu no kukijyanamo abandi byamworoheye. Icya gatatu, atari ku buzima bwe, Yosuwa nanone yari umugabo wamenyereye intambara, kuko mu mapeti ya gisirikare yari ageze muri 2. Igihe cy'Refidimu yari umusuzi ofisiye, ariko yaje kugira igihe atwara amaze kuba umujenerali, kuko Abisirayeli bose kuva ku myaka 20 abana b'abahungu bose bajyaga ku rugamba, niyo mategeko bagiraga, kuko intambara ntibabishobora bino kubazirwanaga. Na n'ubu kandi Abisirayeli ugeze iwabo usanga n'abana b'abakobwa bato, ugeze iwabo bushize umwaka ushize n'ubundi ukurikiyeho wa nyuma, agira amahirwe ngo Abisirayeli, ibirere by'Abisirayeli n'abana bato, ibintu by'urugamba mu matwi yabo, mu mitwe yabo,
bakunda igihugu cyabo cyane kandi barwana ku mutekano wabo cyane. Rero Yosuwa yari yararwanye urugamba cyane, amenyera intambara cyane ku buryo ubwoba bwari bwaramuvuyemo. Kubahindura byari umurimo ukomeye kugira ngo abisirayeli bature, kugira ngo abisirayeli babeho. Dufite Yosuwa uruta abandi bose barwanya intambara ya mbere, twe turi abasirikare bakurikiraho. Yosuwa wacu wa mbere muramuzi ninde? Yesu niwe Yosuwa. Hari umunsi Yesu yatsinze, umunsi Yesu yari ku musaraba bambere, yamaze gutanga umubiri we igitambo, umubiri uramenagurwa mu maso, hanyuma asingira inyugoro y'ikuzimu. Haza kuba igitondo kimwe kivuga ngo Yosuwa wacu aratsinze, arazutse mu bapfuye, urupfu n'ibyaha arabinesheje. Haleluya! Abazamukurikira bose bazanesha. Ubwo Yesu yarwanye iby'ibyaha akabitsinda n'urupfu, natwe abera n'ituro turatarwana n'udutambara utu n'utu n'utu, ariko dufite garanti Yosuwa wacu yaratsinze. Batuzana rambere umuhanda. Hari ibintu nkunda kuvuga cyane, Imana yanjye neza kuba naragiye mu Isirayeli, ubwo ntabwo ubuhamya bwaho kubera impamvu nyinshi. Yesu yaratsinze mu bimenye. Aho Imana ihamagara kuyikorera, mukorera umwami watsinze, ntabwo yatsinzwe. Turakorera umwami watsinze. Namwe abizeye mwese, ntabwo twizeye umwami watsinzwe, twizeye umwami watsinze. Kandi yatsinze ku giti cye, yarwanye intambara aratsinda, ku buryo abamukurikira bose bazanesha. Ntabwo tuzatsinda kuko yatsinze. Bijya bivuga muri Bibiliya ngo umwuka uyazuye Yesu mu bapfuye ngo niba ari muri twe, natwe ibituro byacu bizamenagurika, tuzuke n'abaryo bahinduke, niba turi aba Yesu koko. Mu bimenyetso byinshi abantu basura i Yerusalemu bakazenguruka bakareba, hari ikintu cyiza cyane ngewe cyamfashije mu mutima n'imvi irangaye. Hari ibituro byinshi mu Isirayeli bikize byubatse nk'umurwa, babyubaka ku buryo bukomeye udashobora kuva ko ari ibituro ugira ngo none ni umudugudu ukomeye. Ariko hari igituro kimwe gikinguye mu mva zose ziri i Yerusalemu, barakubwira ngo ni icya Yesu Kristo. Haleluya! Kandi iyo ugisatira ugisanga muri metero nkeya rwose, hari amagambo yanditse mu Cyongereza avuga ngo ntakiri hano, yazutse. Ariko sinakubwira ukuntu abantu babyiga n'abajyamo kandi bazi ko nta kuko atakirimo. Abazungu n'abirabura barabyigana kutana ibitugu, umwe yinjira undi asohoka. Ariko iyo uhagazemo neza ubasha kuvuga ngo mwami nizeye ni muzima. Haleluya! Sinzi urupfu arazuka. Umunsi Petero yigisha kuri Pentekote, umunsi umwuka amanuka, amagambo yasobanuye yashizemo iryo, aravuga ngo mwebwe abayuda muri aha muryuzi, ujya muntu mwareye mubambye ku giti ameze nk'umunyantege nke, icyabaye mutamenye, Imana yamukuye mu gituro, yazutse, none yamwicaje iburyo bwayo yimye ingoma. None afite umwuka wera murabibonye. Haleluya! Namwe mubimenye abaraha muri uyu musozi, uwo mwizeye ni umwami watsinze. Tumutegerejeho kimwe, ibicu byamujyanye bizamugarura. Nagaruka abantu bose bazamenya neza ko twizeye umwami watsinze. Umunsi igihugu ikirere kizadusigira inzira tukazamuka, ibituro bikameneka, abavuyemo bakaza. Haleluya! Bane yaravuze ngo bapfuye bizera bose uwo munsi bazumva. Imana y'Imana nivuga ntuzabaza ngo uwanjye yarahambwe. Randevu ni mu kirere, tuzahura n'abana n'ababyeyi, amarira ahozwe rimwe na rimwe. Basanganwe iyo niryo sezerano rikomeje itororogeza na bugingo n'ubu. Yesu wabwiye Abisirayeli ngo noneho rero igihugu turagihinduye, reka mbahe amasambu. Wewe Nefutali uzaba hari n'umuryango wawe, nawe Rubeni uzaba hari n'umuryango wawe. Arangije kubaha amasambu arabahamagara, muzasome neza muri 21 igitabo cya Yesu, arababwira ngo ugiye kubabwira ijambo ryanyu. Hasezerano nta jambo ryiza na rimwe muri Uwiteka yabwiye Abisirayeli ryakutse, ahubwo byose byarasohoye. Imana yabavuzeho mwese kuzabaha amasambu muri iki gihugu, none ngayo mwarayakebewe. None rero amagambo ya nyuma yaherutse ajya gusaza, afite imyaka 110.
bongeye guteranya iteraniro ry'abayobozi b'Abisirayeli batandukanye batanze n'abakuru b'imiryango bateranyiriza hamwe Shitemu arababwira ngo rero ndashaje bongeye gutabaruka abakozi b'Imana ni beza ariko umuntu wamenye manda ye icyo agomba gukora kirangiye kandi arabimenya aravuga ati ndatashye ndasezere ku bantu ndivugana nabo rero mw'Abisirayeli icya mbere mbibutse abantu babibwiye amateka reka mbibutse sokuru wanyu muramuzi Aburahamu yego turamuzi muzana Imana yamukuye Tera muzo yamukuye bati yego muzo Aburahamu ati yego muzi ukuntu Imana yabarwaniriye muri za ntambara zose muri bwa butayu ati turabyibutse muzi ukuntu Imana yabahaye amazi mu ubutare abibutse imirimo yose Imana yakoze kubw'imbaraga zayo nyinshi arangije arababwira ati rero gukora isezerano nuko muzakomeza gukorera Imana kandi muzakomeza kuba mu Mana no kuyubaha ibihe byose yeweho ndashaje kandi yewe niyemeje n'umuryango wanjye ko tuzakorera Uwiteka bose mu magambo ya nyuma yarasubiriye aragenda kuko abandi bajya bagenda ariko iherezo rye ryabaye ryiza ndangirije mu ntambara turwana Mose yarwanye intambara ariko asiga Yesu yarwanye intambara asiga utuntu n'utundi arabwira ati ariko namwe ntimukihanganire kubana n'Imana z'abanyamahanga n'abanyamahanga namwe ibyo size muzabikore namwe muzarwane intambara y'umwuka muzarwane n'ibyaha nubwo Yesu yasinze ibyaha turwana n'ibyaha na bugingo n'ubu ariko biravuga ngo dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga imenyereza abantu kurwanya ibyaha uko abantu bava mu byaha uko abantu barwana n'ibyaha uko abantu baba abakristo bakaba mu mibereho ya gikristo bakamenyera kwihana no kwezwa bakarwana intambara nziza ya gikristo kugeza ku munsi wa nyuma bakavuga ngo narwanye intambara nziza none ndangije urugendo rwanjye isigaye mbikira ikamba ry'ubugingo iryo tangazo umuntu yarivuga mbere ko apfa ariko urupfu rw'umuntu ejo bundi hano Gitarama bavuze ubuhamya bwe bwa nyuma yarya abantu bari iruhande rwe ati mureke nduhuke atubwira iryo jambo ngo aririmba indirimbo arayishorera araririmba arangije aravuga ngo haleluya Imana aranyakiriye aracikana kumva ibyo bintu biranejeje ubwo bajya bavugira abakristo ngo nupfusha umuntu wakijijwe ukarwe nk'abandi bose kuko uzi aho agiye nawe uzi aho uzajya niyo mpamvu amarira ahora mu nda yawe wenda kwibuka kimwe Baba cyacu no mu ijuru twebwe iwacu mu ijuru niho tuzajya turwanye intambara nziza ya gikristo turwanye ikibi cyose twambara intwaro z'Imana tugeze ku mwanya wa nyuma wo gushyikira amasezerano y'Imana ku Imana yaduhaye reka ducuruke umutwe gatoya dusenga Imana uyu muhamagaro w'inzira ijya mu ijuru mwumva mute Imana yaraduhamagaye muri Kristo idukuraho igisuzuguriro cy'abanyegiputa igisuzuguriro cyo mu isi y'ibyaha cyo mu bupagani yakidukuyeho idushizeho amaraso y'umwana w'intama irongere duha n'umwuka w'isezerano iravuga ngo abandi bakira ab'isi mbagize abana banjye kandi ab'isi ntibahabwa umwuka wera ariko abanjye ndabubaha kugira ngo batandukane n'ab'isi ab'isi ntibazi umwuka ariko barawuzi binjiye mu isezerano niyo mpamvu barwana intambara y'umwuka bakayitsinda ugira intwaro z'umwuka ugira impano z'umwuka ugira umwuka wera ibyo bita agakiza ntabwo ari ukorana ibyaha gusa ngo baransenge nihana ibyaha n'abatijwe mu mazi ejo bundi iyo ntibihagije byo mu isezerano ry'Imana kandi urwana intambara yera urugamba rw'abakristo kurwana n'ibyaha neza ubugingo bwawe buri munsi igihugu cyawe cy'umwuka ukibohoze uri mu gihugu gitekanye icy'abadayimoni batavogera icy'imyuka mibi itavogera uri mu gihugu cy'umwuka gituje ujya unesha intambara kuko Yesu wawe ahari
duhishurirwe ibyo. Keneye inkunga y'amasengesho urambura ukuboko tugasengera Imana. Umva atari bujye kure n'ahandi burangirize rwose. Utegereje umunsi w'imperuka. Utegereje igihugu cy'ijuru umunsi umwe, igihugu cy'isezerano. Umuhamagaro w'ijuru muzamumenye neza ku nzira zicamo. Twe kwirwa tujya mu magambo. Abantu ngo ariho bayobagurike batazi iyo bajya. Ntabwo ibitabo dufite isanduku y'isezerano, dufite Bibiliya irahagije kutwereka inzira y'agakiza, tuyisobanurira abantu bayimenye, ejo bazinjire mu ijuru mu gihugu cy'Imana ibahamagarira. Niyo mpamvu Pawulo avuga ngo abantu bajya bamenya ko turi abakozi b'Imana isumba byose.